nếu mà mình là mới vừa sửa công mà phê được công mà mình phê được hiệu quả mình cũng nên là thế mình có subscribe và cái này có và có like để xem một cái sai giá cái giá này thì đã là cái nội dung và anh sẽ share cái tập sự này để tiếp tục rồi còn khi tôi đến thì chúng ta đang đồng bộ và chúng ta vẫn chỉ đi à là để đi được gì đấy mà nhưng mà của gì đấy mình chụp kiếm qua tất cả các mặt hàng. Mbuze izina nitwa Rukundo Jacques. Rukundo Jacques turakora mu buzima bwanjye rero ngiye nsanga muzi n'inshuti yanjye igihe kirekire cyane. Uyu munsi nifuje kureba twaganira tugiye kuganira ku kintu bita tugiye kuganira ku madini. Tugiye kuganira ku madini ndakeka nta munyarwanda utagira idini abarizwamo kubera yuko abanyarwanda bizera Imana nubwo bayizera mu buryo butandukanye birazwi. Tuganira ku madini rero uko ubizi njye natekereje ko twaganira ku madini impamvu nagiye ndeba nsanze mu gihugu gifite amadini menshi urabizi abantu benshi buri wese ajya agira idini kandi akabamo akaba mu idini ritandukanye n'imiryango yose ngira ngo nawe ufite idini ubarizwa ugasengera mu idini ritandukanye n'ibyo nsengeramo. So Jacques, kubera iki hariho amadini ubona ari amadini atandukanye? Hariho abavuga yuko hariho amadini y'ukuri ko n'abavuga ko hariho amadini y'ibinyoma, sibyo? Yewe idini nsengeramo ntabwo ndizi, ntabwo nzi niba ari iby'ukuri cyangwa niba ari ibinyoma, sibyo? Nawe wemeranywa n'abandi yuko hariho hariho amadini y'ukuri hakaba n'amadini y'ibinyoma? Turabyemeranya kuko wakurikiza ijambo ry'Imana usomye ibyanditswe byera n'ibyo tubona bitandukanye amadini atandukanye, ntabwo amadini yose wavuga ko ari ukuri kuko nta kuri kubiri kubaho, ahubwo habaho ukuri kumwe. Habaho ukuri kumwe. Reka nkwibaza akandi kabazo kaba inkomoko y'amadini. Ndashaka ko waza kuza kutwimbira ariko kumwibariza Yesu ni idini yagira. Urakoze. Yesu nta dini yagiraga. Yesu nta dini yagiraga. Yesu yaje ahubwo agorora amadini, yaje acyaha amafuti n'amakosa ahubwo byari biri mu idini y'Abayuda. Ikimenyimenyi cy'uko Yesu nta dini yagiraga uzabisoma muri Matayo 24 aho yavugaga ngo mu gihe kizaza hazaduka n'abahanuzi b'ibinyoma. Yabivugaga mu by'ukuri nta dini na rimwe wareba rihari. Rero Yesu ugukora kwe ahubwo we yaje acyaha abuza imigenzo n'imihango byari byarashyizweho bitemewe n'ijambo ry'Imana. Abamuyobotse ababumbira hamwe ariryo ryaje kuba itorero rya mbere ry'intumwa, ndetse ku buryo ari naryo twahawe icyitegererezo tugomba gukurikiza mu bukozi. Bivuge ngo Yesu we nta dini yarafite nk'uko umaze kubimbwira, ariko Yesu ari ku isi igihe amadini yari ariho nk'uko umaze kubimbwira hariho idini y'Abayuda n'ayandi. Yari ariho n'amadini y'abapagani basengaga ibigirwamana, hariho idini y'Abayuda nayo yari ihari, ari nayo yaje kugera igihe iramwanga iranamwicira kugambanira yica n'intumwa ze. Ni uko nguko iryo toro ryaje kuzima. Murakoze. Yesu yishwe n'abanyedini n'intumwa ze nazo zicwa n'abanyedini. Nazo zicwa n'abanyedini. None mu by'ukuri ndagira ngo nkwibarize, umugambi w'amadini ni uwuhe? Guturuka mu ntangiriro ajya urebye kurumva ntabwo yavuzaga na Yesu umugambi wayo yari uyu, kuko urumva niba yarigishaga iyobokamana kandi Yesu akaza aje kutwigisha kuyoboka Imana mu by'ukuri ntibakuze we akaza kubagororoka, umugambi wayo wari uwuhe? Umugambi w'amadini, umugambi w'amadini yenda reka aka kantu tukaganireho
reka dufate umwanya mutoya tugira icyo tubivugaho. Mu by'ukuri mu Bibiliya iravuga icya iti. Muri Yakobo rimwe igice cya mbere umurongo wa 27 aravuga ngo idini y'ukuri itunganye kandi itanduye imbere ya Data wa twese ni iri, ni irifasha imfubyi n'abapfakazi imibabaro yabo ndetse no kwirinda kwanduzwa n'iby'isi. Iyi cya mbere kiranga idini y'ukuri. Ntabwo amadini yose ari iki, ari ibinyoma. Hari amadini, hari idini y'ukuri. Bibiliya ni cyo kitubwira, idini y'ukuri itanduye. Ngiyi byanditswe byabigiye kuyivuga ariko bivuge mu buryo twe nk'uko dusanzwe bitamenyerewe. Haranditswe ngo ni igita ku mfubyi n'abapfakazi. Icyo ni icya mbere, ni iryirinda kwanduzwa n'iby'isi. Iyo bavuze kwirinda kwanduzwa n'iby'isi, ni iki baba bavuze? Ni iridakurikiza imigenzo y'isi. Iyo bavuze imigenzo y'isi, ni ubupagani. Igihe ubukristo buvanzijwe n'ubupagani, nibyo biba bivuze ngo n'iby'isi, niko kwanduzwa n'iby'isi. Igihe ubukristo n'ubupagani bihuye, nibyo iyi mvugo ivuze ngo idini y'ukuri yirinda kwanduzwa n'iby'isi. Ikindi, iyi dini nta byubahiro iharanira hano ku isi cyangwa gushaka. Ibi muzabisoma muri Bibiliya, yaba muri urwa mbere rwa Petero 5:2, urwa mbere rwa Yohana igice cya 2:15, ndetse n'urwa mbere rwa Timoteyo 6 guhera ku 9 kugeza ku 10, hatubwira yuko idini y'ukuri abarigize baba abayobozi baryo batagomba guharanira ibyubahiro bya hano ku isi, batagomba gushaka indamu bizera, batagomba icyo baba bashyize imbere ni ibwiriza butumwa rigambiriye guhindura imitima y'abantu kugira ngo batunganyize kuzabona ubugingo. Ikindi, umugambi w'amadini ariho muri iyi minsi, nk'uko twari tubivuze, mu by'ukuri nta tandukaniro nk'iryari ririho mu gihe ku itorero ryabanje mbere, aribo nyine ku idini ryabanje mbere ari ryo bitwaga Abayuda, ari naryo Yesu yaje ari gucyaha nk'uko twari twabivuze. Iryo dini ry'Abayuda ryatubanjirije cyangwa ryabanjirije Yesu, ariyo ryatanishije ijambo ry'Imana, hakabaho ivugurura Yesu yaje ari kubakorera. Nta kindi cya mbere cyabarangaga ni uko abatambyi kugira ngo babwirize bavugiraga Imana, ariko icyo babaga bashyize imbere kwari ukugira ngo bibonere ruswa no kugira ngo bibonere umuganda cyangwa babone inyama zo kurya. Ibi wabisoma nko muri Hoseya 8 ndetse no muri Mika 3:11. Abahanuzi babo babwiririzaga ingema cyangwa kubona imibereho. Iki ni icya kabiri cyarangaga ari radini Yesu yaje cyane. Akandi, abayobozi babo baharaniraga ibyubahiro, ariko ibi byubahiro cyane cyane nta kindi babaga kindi kiri inyuma y'ibyo bwari ubukire, kuko nimusoma muri Yeremiya 5:28, mugasoma muri Ezekiyeli 11, nk'iri somo ryo muri Zekariya 11 ryo turarisoma. Gerageza ubiturebere cyangwa reka turebe ku ndi somo twarisoma, ryo irababaje. Riravuga ngo ragira ubushyo bw'imvano. Iki ryo somo rivuga ragira ubushyo bw'imvano. Ibenezo nibo bazica. Ibenezo nibo bica izo ntama zabo. Ragira ubushyo bw'imvagwa, ibenezo nibo bazica kandi bakibwira ko nta bicumuro bafite. Abazitunda bakavuga bati Uwiteka ashimwe kuko mbaye umukire. Niko iryo somo rivuga. Bisobanuye yuko ikiranga idini iba yataye umurongo, ikintu gikomeye ni ugushora umushinga wo kubwiriza
ariko nta kindi kintu bashaka ari ugushaka kugira ngo bibone umugisha. Ariko ikibabaje ni uko nabo baragiwe biswe ngo urishyo ariko ry'imbagwa. Bisobanuye yuko iyo bavuze ngo uri imbagwa nta byiringiro byo kubaho ubufite kandi nta n'amahitamo ubufite, ahubwo ubu ugufitiye amahitamo ni ukuyoboye nyine. Imbagwa ni iki? Ni abakristo. Ubushyo urumva ni abakristo. None nibo bagiranywa n'itungo rigiye kubaho? Yego yego, abakristo nibo bagiranywa n'intama. N'ubundi iyo bavuze umwungeri w'ukuri baba bavuze abashumba aribo bapasiteri, ariko b'ukuri noneho bavuga, iyo bavuze abakirisito bavuga intama. Ibyo ngibyo ni mu bishaka kubisoma muzabisoma muri Ezekiyeli 3:1, muzahera ku murongo wa mbere. Icyo gice cyose kivuga iyo nkuru babwiye intama n'abizera, abashumba abapasiteri bayoboye. Rero baratubwiye ngo ragira ubushyo bw'imbagwa, bene zo nibo bazica kandi abazitunda bakavuga bati Uwiteka ashima kuko mbaye umukire. Mbese babeshejweho no kubacukura no kubakura mutwabo. Ndetse hari n'irindi ribonekaho muri Ezekiyeli muri Zekariya, ngira ngo iryo ryo nzarireba ryo ravuga ngo reka iryo somo reka turirebe muri Zekariya. Muri Zekariya, Zekariya ibice bingana? Zekariya igice cya 14, ngira ngo Zekariya igice cya 14. Iryo somo reka naryo turirebe. Ariko ryo riratangaje, rivuga gutya. Zekariya igice cya 11, umurongo wa 15, ni uko Uwiteka aravuga ati ongera urarure abantu ibintu by'abashumba gito, uvuge iby'abashumba gito. Dore nzahagurutse umushumba mu gihugu utazita ku ntama zizimiye, kandi ntazashaka izatatanye n'izivunitse, ntazunga n'inzima ntaziragira, ahubwo arya inyama zizibyibushye ndetse akaguguna n'inzara zazo. Azabona ishyano uwo mungeri gito usiga umukumbi. Inkota izamukubita ku kuboko no ku jisho ry'iburyo, ukuboko kwe kuzuma pe, kandi ijisho rye ry'iburyo rizahuma rwose. Zekariya igice cya 11, umurongo wa 15. Navuga ngo abashumba bazo ntibazibabariye ngo baguguna n'inzara zazo. Bisobanuye guguguna inzara zazo nuko nta zindi mvugo basangana, barakubwira ati umukozi w'Imana ntago akwiriye kugenda n'ibirenge, ejo mukagura Range Rover, ejo mukagura Vewiti, akabona bitari ibyo ngibyo, ati nkeneye na benzi ihenze ku isi. Ariko impfubyi n'umupfakazi ayitayeho, baba ari abababaye muri bo ntago abitayeho. Ndetse mperutse no kuganira no gusura bagenzi banjye, hari umugenzi wanjye nasuye antekerereza ikintu cyaje kumbabaza. Yaravuze ngo umupasiteri wabo yarambwiye ngo ntabwo bakwiye no kuzajya batura ibiceri bisakuriza Imana. Biragaragara rero yuko idini ririho ubungubu nta wundi mugambi ni ukugira ngo bagwize ubutunzi, ni ukugira ngo babone icyubahiro. Ndetse amaherezo y'ibi bintu buri wese akwiye kubitekereza, kwibaza Imana umuntu aba akurikiye cyangwa ni igiki. Murakoze. Iyo ngingo uvuze irakomeye, hari abantu benshi mutayumvikanaho pe, hari abantu benshi mutayumvikanaho. None ko mbona icyo kintu gisangiwe n'amadini amenshi ari ku isi cyangwa se no mu Rwanda, by'umwihariko wenda ayo tubona, bivuye ko yose ari amadini y'ibinyoma
koko icyo ngicyo utubiye ko ari kimwe mu biranga idini ry'ikinyoma ubutunzi buharanira inyungu kugira ngo ariko harabavuga ko amaturo cyangwa se ubwo butunzi bwo ugomba kubiha umukozi imana hari n'abadatinya kubivuga bivuga beruye bakavuga ati umukozi w'imana bagomba gutungwa n'ibyo intambara agiye zitanze akubaka amazu meza imodoka abana be biga mu mashuri meza amashuri amadini hafi ya yose amenshi abayeho gutyo tuvuge ko nayari amadini y'ibinyoma urakoze muri bibiliya hari isomo rimwe bakoresha rivuga ngo ntawaragira ishyo amurekurika kandi nta n'uhinga utabura gutungwa n'umusaruro w'ibyo ahinga iryo ni isomo ni imvugo yavuzwe na Pawulo ariko mu by'ukuri iyo usomye hepfo y'ayo masomo iryo somo bavuze Pawulo ari kuvuga iyo mvugo yaravuze ngo ariko ngewe sindagakoresha ubwo bubasha ahubwo mbwiriza ubutumwa ku buntu kugira ngo iryo bwiriza butumwa yavugaga ntabwo Pawulo yigeze akora umurimo w'imana ari ubutunzi akurikiye ese ibyo ngibyo bimeze bite mu Bakorinto Pawulo yaravuze ngo mbwiriza ubutumwa ku buntu iryo somo ryanditse ahantu henshi hatandukanye muri bibiliya ariko yenda reka ngerageze kureba amasomo abiri y'ingenzi wereke ukuntu umuntu wese ukorera imana ntago icyo ngicyo ari cyo kintu imana yasezeraniye mu by'ukuri abayikorera tugiye kureba ayo masomo abiri avuga yuko inyungu n'igihembo umwana w'imana agomba guhabwa isomo rya mbere reka turirebe igihe Yesu yatangaga uno murimo wo kubwiriza ubutumwa atuma intumwa ze ese yigeze azirika icyo kintu yigeze akibuka cyo guhemba cyangwa cy'umushahara abakozi be bakwiriye guhabwa ntanaho yigeze aturisha aho yigishaga hose ntanaho yigeze aturisha yenda icyo si cyo kuko Yuda yari afite uruhago rw'imbiri bibiliya ntabivuga ubwo baturaga ariko bibiliya ikabita bivuga uyu bwo ngo ntabita bivuga ahubwo aravuze ngo bari bafite amafaranga bajyaga bakoresha amakene yabo ya buri munsi bari bayafite uruhago Yuda yari arufite rw'imbiri ariko reka turebe noneho Yesu igihe yabatumaga icyo yababwiye bazakora igice cya 19 cya Matayo hari isomo ririmo risubiza iki kibazo Petero yararebye areba ukuntu basize imiryango yabo bakamukurikira kandi bari batunzwe no kuroba bagatunga imiryango yabo Yesu aravuga ati ntabwo muzakomeza kuba ku kiyaga muroba ahubwo nimuze tugende va ahantu muze mujye kubwiriza ubutumwa bwiza ubwo yabahamagaraga Petero abaranye nawe iminsi yabonye inzara izamurya arangije abaza Yesu ati ariko se mwana ibi ni ibiki ko twasize ibyacu tukagukurikira amaherezo yacu azaba ayahe Yesu hari igisubizo yaje kubaha nicyo nshaka kugira ngo turebe noneho ahangaha igice cya 19 abazasoma muzahere kuri 27 ariko ngenda ahera ku murongo wa 29 aravuze ati umuntu wese wasize urugo ubwo icyo ni igisubizo atangiye kubaha Yesu ati umuntu wese wasize urugo cyangwa bene se cyangwa bashiki be cyangwa nyina cyangwa abana cyangwa amasambu kubw'izina ryanjye n'amasambu kubw'izina ryanjye azabihabwa ibiruta inshuro 100 kandi azahabwa ubugingo icyo ni cyo gisubizo cyahoranije Yesu yahise ababwira Petero ati twarasize ibyacu dusiga abana bacu tuzahembwa iki ababwira ngo icya mbere ibiriho ubu ngubu muzabikubirwa inshuro 100 ibyo yavugaga ni iby'ubu buzima busanzwe nimba wahinze imana izahereza umugisha isambu yawe nimba ari amatungo wari usanzwe ufite imana izahereza umugisha
inka yawe izaha umugisha imitungo buri cyose Imana izagihira ariko ntago bisobanuye yuko abakurikira Imana baba ari abanebwe cyangwa bari inzererezi aka kantu mujye mukazirika ntago ukurikira Imana ari inzererezi ahubwo abasanzwe afite ahantu abarizwa yahabwa ihamagara akitaba Imana n'izinumwa niko byagenze niyo mpamvu Yesu aravuze ngo nabagasiga n'amasambu amasambu ni imitungo ibyo bashatse kuvuga Imana avuze ngo iyo mitungo Imana izayikuga izabakubira inshuro zingahe inshuro ijana ariko ibyo ntibihagije igeretseho n'ikindi ngo ikirenze ibyo muzahabwa n'ubugingo rero reka tugaruke kuri Pawulo ngo twatwamuze Pawulo yabwirije ubutumwa ariko nubwo yabwirije ubutumwa yabubwirizaga ku reka iri somo ndebe ko ndi buribone bifashisha Bibiliya igice igice cya munani rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya munani Pawulo yavuze atya ati ntago isomo ise ndibona ariko ni aho Pawulo yavuze ngo iyo mbwiriza ubutumwa uvuga ku buntu ariko niho yavuze n'irindi jambo ngo muzi yuko aya maboko ari yankenuraga nabo twabaga turi kumwe iryo ni amasomo musoma muri Bibiliya ariko yenda icyo nashaka kubona nashaka kubwira wenda dufite umwanya uhagije no kuzaganira wenda niba ibijyanye n'amatora n'ibyo wenda tuzajya wenda tubivuga wenda turimo kureba ku kijyanye n'uko amwe mu madini y'ibinyoma usanga arangamiye cyane ubutunzi sibyo yego ni ku rugero rurimo kuduha wenda dusoreze kuri iki kintu kijyanye n'ubutunzi sibyo wenda twatware wenda nk'iyindi ngingo imwe cyangwa ebyiri wenda ziranga idini wenda ry'ibinyoma n'ibidukundira nashaka kubaza akantu kamwe ituro gutura ibi ntibyatuma abantu bamwe basa nk'aho bifata ku gutura bakumva wenda ko ari ugukiza ba nyiri amadini biremewe abantu bajya batura gusa cyangwa se wenda bajya bareka kubikora kugira ngo wenda badakiza ba nyiri amadini kuko maze kugaragara ko bamwe urumva bameze nk'aho ari ukubabaga bameze nk'amatungo abagwa umukristo wabyumva gutyo ashobora guhita yifata wenda akaba yareka gutura wenda nubwo wenda twazabirebaho ikindi gihe ariko igisubizo ni yego cyangwa ni oya mu ijambo rimwe rya buranye gutura biremewe ntibyemewe yego igisubizo biremewe ariko se ajye gukora iki none hari ikibazo ngarutse ngo yenda hari ingingo imwe iri ya Pawulo nari ntinzeho hari impamvu nyivuze abatubanjirije nibo tukitegerezo twahawe kuko mu Baefeso kabiri umurongo wa 20 ndetse ngo twatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi Kristo Yesu niwe we rikomeza imfuruka Pawulo hari akantu kamwe nari ngiye ntavuze yajyaga abwiriza ubutumwa ariko agasoza abohana amahema yabwirizaga ubutumwa abohana amahema ibyo byanditswe mu byakozwe n'ibintu ndetse icyatumaga bikora kuko yarongeye abisubiramo no mu gitabo cyitwa Abatesalonike aravuga ngo udakora ntakarye rero kubwiriza ubutumwa uba ugomba no kuba ufite ibyo ukora bikwinjiriza bikugaburira kugira ngo udasabirize ikintu ingingo icyacumi kugitanga nibyo biremewe ariko ukamenya ngo ese kiragera ku mfubyi n'umupfakazi cyangwa kigiye guhabwa ba bandi n'ubundi bafite imitungo ihagije barya neza banywa neza babaho heza ayo mafaranga ukayatanga akajya gufasha abana babo mu mashuri kubigisha amashuri ahenze uwawe yabuze n'ikijumba ibi ni ukubyitondera
kuko ubu ni ubuyobe urimo ubujura niyo mpamvu cyacumi yego n'igitangwe ariko gikurikiranwe nimba cyahawe abo gikwiriye kuko ibyanasobera bivuze ingingo numva ari ingingo ndere twazagarukaho n'ikindi gihe tukaba twayifata urumanya tukayiganira mu buryo bufatika yenda tuzavuga ku cyacumi cyonyine cyacumi cyangwa ikigusa ni abantu babimenye yuko kimwe mu biranga idini y'ibinyoma harimo yuko abayashinga cyangwa se intego z'amadini ari ukwiki ari ukwirebaho no guharanira inyungu ari nka business mu magambo make hari indi hari ikindi kintu kimwe cyangwa se wenda bibiri bya biranga idini y'ibinyoma urakoze akandi kaba karanga idini y'ibinyoma amategeko no kuyasuzugura amategeko y'Imana bakayarobanura ku butoni bamwe bakayagira meza ayandi bakayagira mabi ako ngako ni akantu kandi ako ko kuzirikana karanga abahanuzi b'ibinyoma kuko impamvu mvuze ngo abahanuzi b'ibinyoma mu byibuka yuko Yesu akiri hano ku isi avuga ngo mwirinde abahanuzi b'ibinyoma bazaza aho muri bigisha ibinyoma Yesu yabivuze nta dini na rimwe rihari ariko amaherezo turabona amadini menshi atandukanye ntabwo twabura kuvuga ko muri aya madini ariyo Yesu yavuze ngo ni abahanuzi b'ibinyoma bitewe n'ibyo bakora bitewe n'ibyo bizera binyuranije ijambo ry'Imana ikintu nababwira abadukurikiye iyi ngiyi ni ingendo ndende ni subject ni sije ndende tuzafa turangije ariko turabararikira ibindi biganiro by'ubutaha tuzagenda tugerageza kubasobanurira hari n'amadini amwe n'amwe tuzagenda tuvuga mu mazina nk'aho ariyo nyirabayazana kuko bigenda bivugwa biravugwa turabisoma siko bimeze reka tubararikire rero ibiganiro byacu by'ubutaha turangize tubibutsa yuko mwakora subscribe mugakora share ndetse mugakora na comment ikindi kintu twababwira ni uko hasi ya video muri buze kubona nimero ya telefone umuntu wagira ikibazo cyangwa se igitekerezo cyangwa se inyunganizi yazajya yo yazohereza cyangwa se agahamagara iyo nimero ya telefone iri hasi akaba yatugezaho ikibazo cyangwa se igitekerezo murakoze imana ihe umugisha nawe utaha